kwa chidikoni ya vifuze ni tukwa Albert Ndungutse ndumu gabo ndumu bje iwawa na wabiri ndumu korunge ndumu Kristo mitorero Anglikani njuru kwa anda muri diocese ya Gasabo nkaba neranira muri Cathedral Holy Trinity ariko ngakora umurimo w'Imana no muri paruwasi ya Kinyinya ucitikoni bwa Kinyinya ibindi Imana iduhana umugisha ndanezerewe cyane uyu munsi kuba ubuyobozi bwa paruwasi ya Kacyiru bwemeye ko nza gusangira namwe ijambo ry'Imana koko umunsi w'Imana ni igitangaza twaje tubivugana na pasteur twari biteguye akiri ko ni kayitara kiri hano ibikunde ariko turashima Imana ku munsi wayo wari uyu nguyu kugira ngo nze gusangira namwe ijambo ry'Imana ndabashimira rero cidikoni twakoranye umurimo w'Imana muri Holy Trinity Cathedral kandi twakoranye umurimo w'Imana muri paruwasi ya Kimironko by'umwihariko n'inshuti yanjye ndashima Imana rero ikomeje kundinda ariko iteka ryose icyo nyora nyishimira nuko yampaye agakiza gakiza ka original ndagira ngo dusomane ijambo ry'Imana nubwo twasomewe ibice somane ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'itangiriro umurongo igice cya 49 umurongo waho wa 8 wa 9 no wa 10 gusa tangiriro igice cya 49 umurongo wa 8 kugeza ku wa 10 dusome mu izina rya Yesu Yuda bene so bazagushima ukuboko kwawe kuzaba ku ijosi ry'abanzi bawe bene so bazakwikubita imbere Yuda ni cyana cy'intare urazamutse mwana wanjye uvuye mu muhigo yunamye abunda nk'intare kandi nk'intare y'ingore ninde wayivumbura inkoni y'ubwami ntizava kuri Yuda inkoni y'ubutware nizava hagati y'ibirenge bye nyirayataraza uwo niwe amahanga azumvira amen iki gice cyo mu gitabo cy'itangiriro umutwe wacyo uravuga ngo Yuda ahanurira abana be ibizababaho hanyuma arahanura ahanurira Rubeni ahanurira Simeoni ageze kuri Yuda wa gatatu amubwira ibi ngibi ariko ageze kuri Yuda atangira kwerekwa Mesia atangira guhanura kuri Mesia haleluya ageze ku murongo wa 10 aravuga ngo inkoni y'ubwami ntizava kuri Yuda ngo kandi inkoni y'ubutware ntizava hagati y'ibirenge byawe ngo kugeza igihe nyirayo azazira ngo ngo namara kuza niwe amahanga yose azumvira amen hanyuma aramuhanura ariko hari abandi bahanuzi benshi bahanuye kuri Yesu Kristo hari abahanuzi benshi bahanuye kuri Yesu muhanuzi Yesaya yahanuye kuri Yesu amwerekwa mu buryo bubiri amwerekwa nk'umwana ariko anamwerekwa yerekwa imibabaro ye igice cya 9 mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya umurongo waho wa 5 wa 6 yamuhanuye nk'umwana aravuga ngo nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware buzaba ku bitugu bye azitwa igitangaza umujyanama Imana ikomeye data wa twese uhoraho Imana umwami w'amahoro gutegeka kwe n'amahoro bizagwira ku ntebe ya Dawidi n'ubwami bwe bitagira iherezo kugira ngo bibukomeze bibushyigikize guca imanza zitabera no gukiranuka uhereye none ukageza iteka ryose ngo kandi ibyo ngibyo uwiteka nyiringabo azabisohoresha umwete we amena
Hanyuma Yesaya arongera aramwerekwa mu gice cya 50 cyose ariko yerekwa ibijyanye n'imibabaro ye. Uyu Mesiya rero wahanuwe agahanurwa igihe kirekire. Uyu niwe twizihizaga ibijyanye n'ivuka rye mu kwezi gushize. Ariko uyu Mesiya igihe yavukiye akaza mu Bayuda hagati, Abayuda ntibegeze babisobanukirwa ngo babimenye ko Yesu yavutse. Kandi igihe Yesu yavukiye nicyo gihe gikomeye cyane, cyari gikomereye ubwoko bw'Abisirayeli, bari bamukeneye cyane kuko bari bari ku ngoyi y'uburetwa bw'Abaromani. Ariko aravuka ntibabimenya. Yarahanuwe n'abahanuzi bakomeye cyane nka Yesaya, umuhanuzi wubahwa mu bwoko bwa Isirayeli. Ahanurwa na sekuruza wabo Isirayeli, aravuga ngo kandi inkoni y'ubwami ntizigera kuvaho Yuda, ngo kandi inkoni y'ubutware ntizava hagati y'ibirenge byawe kugeza igihe nyina yazazira, ngo nguwo ni w'amahanga yose azumvira. Hanyuma aramuhanura, baramuhanura abahanuzi benshi cyane, ariko avutse Abisirayeli ntibabimenya. Hanyuma igihe yaziye yabonwe n'abantu bake cyane, bimenywa n'abantu bakeya, kandi yavutse bamutegereje, bamaze igihe bamushaka, bamaze igihe bamunyotewe, aravuka. Igihe yavukaga byamenwe n'abantu batandatu gusa, cyangwa se byamenwe n'amatsinda y'abantu batandatu gusa, amatsinda atandatu yonyine mu gihugu cya Isirayeli. Bari bamutegereje imyaka n'imyaka bamushaka. Abantu bamenye Yesu Kristo ko yaje, ko yavutse, ngo harimo abanyabwenge bo mu burasirazuba. Aba banyabwenge bo mu burasirazuba nibo bantu ba mbere bamenye, ni bamwe mu bantu bamenye ko Yesu Kristo yavutse. Abanyabwenge bo mu burasirazuba, hari ibitabo bya Encyclopedia Biblica bibavuga, biravuga ngo les trois rois mages ni Gaspar, Melchior na Baltazar. Nago banditse muri Bibiliya, ariko ibitabo bisesengura ibya Bibiliya bivuga ko ari abo ngabo. Bo barabimenya, bo abanyabwenge bo mu burasirazuba nibo ba mbere babimenya. Abantu bo mu burasirazuba tubavuzeho gato cyane, nuko abantu bo mu burasirazuba ni abantu bakomoka ku bana Aburahamu yabyaranye n'umukobwa witwaga Ketura. Hanyuma aba banyaburasirazuba ngo Imana ibaha ubwenge bwinshi cyane, ubwenge Bibiliya ijya kugereranya n'ubwenge bwa Salomo, kuko ivuga kuri Salomo yaravuze ngo kandi Salomo yari afite ubwenge bwinshi cyane, ngo bwarutaga imisenyi yo ku nyanja, ngo bukaruta n'ubw'abanyabwenge bose bo mu burasirazuba. Ni ukuvuga ngo abanyaburasirazuba impamvu bari abantu b'abahanga nibo, nuko ari bo repere fondateur b'astronomie b'ibijyanye n'ikirere. Nibo n'abanyabwenge, nibo bahimbye ibintu bigendanye na matematiki na fizike. Abantu bo mu burasirazuba nibo bahimbye ibintu bigendanye na architecture na civil engineering, ko bari abantu b'abahanga cyane. Hanyuma abantu ba kabiri bamenye ko Yesu yavutse na bungeri. Abantu wa gatatu wamenye ko Yesu yavutse ni umusaza witwaga Simeyoni. Wa kane ngo ni umuhanuzi kazi witwaga Ana. Wa gatanu ni Yosefu, fiance wa Maria. Wa gatandatu ni Yosefu, ni Maria nyirizina. Abo bantu bonyine nibo bamenye ko Yesu yavutse, ko yageze mu gihugu cya Isirayeli, ko Mesiya yaje. Abandi bose bari bamutegereje ntibigeze bagira amahirwe yo kumenya amakuru y'ivuka rya Yesu. Hanyuma rero kuba abantu bari bamutegereje, baramwize mu masinagogi bamushaka, kandi nubwo bari bagisenga, ariko akavuka ntibamimenye, si igitangaza ko n'ikindi gihe Yesu yazagarukira yazabonwa n'abantu bakeya, kandi amatorero n'insengero zuzuye abantu. Haleluya! Si igitangaza yuko n'ikindi gihe Yesu Kristo yazazira yazabonwa n'abantu bake, kandi
amatorero n'insengero zuzuye abantu ariko hari indangagaciro eshatu z'ingenzi abantu bazabona Yesu agarutse kwima ingoma bakibanira ubudapfa nawe hari indangagaciro eshatu z'ingenzi bakwiye kuba bafite hari indangagaciro z'ingenzi kuko Yesu kugaruka byazagaruka ntajya abeshya azagaruka ariko ndabifuriza ko nagaruka azabonana namwe hari indangagaciro eshatu z'ingenzi abazongera kubona Yesu nagaruka kwima ubwami bwe bagomba kuba bujuje indangagaciro ya mbere ni bazabona Yesu agarutse kwima ingoma n'abarinda nk'uko bikwiriye abo umwami wacu indangagaciro ya kabiri n'abamunezeza muri byose indangagaciro ya gatatu y'abantu bakwiye kuzabonana n'umwami aje kwima ingoma n'abera imbuto z'imirimo myiza yose haleluya izo ndangagaciro rero nizo zizatuma Yesu Kristo nagaruka kwima ubwami bwe nituzuzuza tukazigenderaho nizo zizatuma tubasha kubonana nawe kugira ngo ajye kutujyana mu bwami bwe ndashima Imana yakoresheje abakozi bayo muri diocese yacu ya Gasabo kuko niyo ntego yacu y'umwaka wa 2022 iravuga ngo rwandiko Paul handikiye itorero ry'abakorosayi iravuga ngo igice cya mbere umurongo wa 10 haravuga ngo ni mugende nkuko bikwiriye ab'umwami wacu mu munezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana amena iyi niyo ntego y'uyu munsi tugiye kwigaho niyo teme tugiye kuvuga kuri teme y'uyu mwaka abantu bakwiye kuzongera kubona Yesu nagaruka kugira ngo batazagira akaga nk'aka abayuda bagize kuko yaje nibabisobanukirwa nabakwiye kuba bujuje izi ndangagaciro abagenda nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu abamunezeza muri byose nabera imbuto z'imirimo myiza yose amen hanyuma rero ndi gutegurira ijambo ry'Imana natekereje ko hari indangagaciro abayuda bari baratakaje zituma umwami bavukira nibabimenye icya mbere cyo nabonye nuko hari indangagaciro ijyanye no kwita ku buhanuzi kwita ku byanditswe byera abayuda ntago bari bakita ku byanditswe kuri Yesu ntago bari bakitaye ku buhanuzi buvuga kuri Mesiya hanyuma kubera kutita ku byanditswe byera no kutita ku buhanuzi Yesu Kristo aravuka abayuda nibabimenya kubera ko batakaje indangagaciro yo kwita ku ijambo ry'ubuhanuzi haleluya aravuka nibabimenya kubera ko bari batakita ku byanditswe byera nibari batakita ku ijambo ry'ubuhanuzi kandi rero byanditswe byera mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cyaho cya mbere umurongo wa 19 kiravuga ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rurushaho gukomera kandi muzaba mumugize neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurika acuza umwijima rigakesha ijoro rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu nyamara rero dufite ijambo nyamara rero twifitiye ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera kandi muzaba mugize neza nimuryitaho haleluya nyamara rero twifitiye ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera ni ibintu bikomeye cyane bidushyira mu yindi dimension kubyumva na amahishurirwa akomeye ariko ngo nyamara rero twifitiye ijambo ryahanuwe ndagira ngo nkumenyeshe ku ijambo Imana yaguhaye ndagira ngo nkumenyeshe ko ubuhanuzi Imana yaguhaye muri 2010 bukaba bitarasohora muri 2022 aribwo bukigutunze aribwo bukikurinze kubera ko ngo iryo jambo wahanuriwe rirushaho gukomera rigendana n'ibihugezemo haleluya niryo rikurinda muri 2010 na 2020 turi muri corona utari gukora
kuko ryavuga Imana yakubwiye ijambo ry'ubuhanuzi kakubwira ngo nzakurinda nzakwitaho ntuzakorwa n'isoni ukabucyambaye kandi utagikora kubera corona haleluya rikagenda ribana nawe n'ukuvuga ngo rihora riri update rihora rigendana nawe bitewe n'igihugezemo rikagenda rikurinda kugeza igihe isezerano Imana yaguhaye mu buhanuzi rizasohorera haleluya ndagira ngo nkumenyeshe uyu munsi wa none ngo niba ibyaguhanuweho bitarasohora uracyafite iminsi yo kubaho haleluya kuko rigenda rirushaho gusohora nago Imana izemera kutaharitara ubuhanuzi bwayo butaragusohorera nibibaho nibishoboka haleluya ngo rirushaho gukomera rigenda rigendana n'igihugezemo rikabana nawe udafite ibyo kurya ariko rikagenda rikurinda kuko ryavuze ngo sinza gukoza isoni nzakurinda nzagukomeza nzakwitaho nzakurindisha ukuboko kwanjye kuburyo ariko gukiranuka kwanjye rikakurinda muri 2021 corona imeze nabi muri guma mu rugo ariko nusabirize haleluya rikakurinda muri guma mu rugo muri 2021 muri 2022 ukabona bordero yabana ku ishuri kandi utari gukora haleluya kuko ryavuze ngo nzabana nawe rigenda rirushaho gukomera ngo kandi muzaba mugize neza ni muryitaho haleluya hanyuma rero abayuda bagira batakaza indangagaciro yo kwita ku ijambo ry'ubuhanuzi umwami arabavukira nibabisobanukirwa cyakabiri nuko abayuda bibwiraga ko Yesu azavukira Yerusalemu kandi akabyarwa n'umwana w'umutambyi cya gatatu nuko kubera gutakaza indangagaciro zo gusoma ibyanditswe byera bari bazi ko azaza ari azavuka nk'umwami ntago bigeze bita ku byanditswe byera ngo bumve ko azavutira i Betelehemu kandi aciye bugufi hanyuma rero abantu bamaze bamenye ibyijyanye n'ivuka rya Yesu Kristo ndagira ngo mbamenyeshe ko hari indangagaciro zari zihariye ku buzima n'imibereho byabo aba bantu bamenye ibigendanye n'ivuka rya Yesu bakagira amakuru kuri Yesu hari indangagaciro zihariye bari bafite nuko banezezaga umwa bagendaga nkuko bikwiriye ab'umwami wacu bakamunezeza muri byose kandi bakera imbuto zimirimo myiza yose abanyabwenge aba nahoze mbabwira babyawe na Abrahamu n'uriya mukobwa witwaga Ketura igitabo cy'itangiriro kirabavuga mu gice cya 25 ngo babyaranye abana bitwa Bazimurani Madina Mediani na Shua hanyuma rero aba banyabwenge bari bafite indangagaciro zuko bagiraga igihe cyo kwita ku byanditswe byera haleluya bitaga ku byanditswe byera bakagira umwanya wo kwiga nubwo bari abanyabwenge bakiga ibijyanye na science ariko ayo mashuri na business zabo nibibambura umwanya wo kubana n'Imana no gusoma ibyanditswe byera haleluya hanyuma rero Yesu avutse babona inyenyeri bayibona nk'idasanzwe bahita bahuza ibijyanye na siyanse n'ibyo bize babihuza n'ijambo n'icy'Imana ivuga ku kuvuka kwa Yesu hanyuma bafata ibyanditswe byera babihuza na siyanse babona inyenyeri muri Isirayeli bahita bamenya ko ibuyuda habaye ikintu kidasanzwe ku mwami w'abayuda yavutse haleluya hanyuma baragenda ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo wera igice cyaho cya kabiri umurongo wa kabiri ngo bageze ngo Yerusalemu ngo barabaza ngo umwami w'abayuda wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ye turi burasirazuba none tukaba tuzanywe no kumuramya haleluya hanyuma indangagaciro zabo nuko basomaga bakiga ubwenge bwabo bwo mu ishuri n'ubumenyi bw'ibya siyanse nibubambure no kugira inyota yo gusobanukirwa ibyanditswe byera hanyuma babonye inyenyeri ntibayibona nk'abandi bantu bose bayibona nk'idasanzwe bayibona nk'ibamenyesha ko hari umwami wavutse haleluya ngira ngo hari niyo mpamvu
igihugu n'ubuyobozi bw'itorero budushishikariza kujya kwiga ibijyanye n'iri jambo ry'Imana kugira ngo tubashe gukora uyu murimo twarobanuriwe dufite ubumenyi dufite bagage mu bijyanye na science na bagage mu bijyanye n'ibyanditswe byiza haleluya imirimo yo kubaka kaminuza yacu ya Eastern African Christian College tuyigeze kure cyane turashima Imana turashima umwepiskopi mukuru kubwo umurimo Imana iri kumukoresha hariya muri université kandi imirimo igenze iragenda neza cyane abakwiye kwiga baze biga ibijyanye n'ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kugira bagage ihamye yo kugaburira ubwoko bwayo mu bijyanye Yesu yavukiye bari bitwaje amaturo abiri bari bitwaje amaturo yo kumutura bitwaje izahabu bitwaje ngo ishangi n'icyome haleluya bari bitwaje izahabu kuko izahabu ari amaturo agenewe abami guturwa abami bari bitwaje kandi icyome n'ishangi kuko icyome n'ishangi ari amaturo agamije agenewe guturwa abatambyi hanyuma bihita bihamya bishimangira ko uwavutse uwo munsi ari umwami akaba n'umutambyi iteka ryose amina hanyuma abantu ba kabiri babonye Yesu Kristo bakamenya makuru ye n'abantu batangaje cyane kuko ngo nabungeri abungeri ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 2:8 ngo muri icyo gihugu hariho abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo amen abo nabo na abantu ba kabiri bagiriwe ubuntu bwo kumenya amakuru y'ivuka ry'umwami wacu haleluya kubera ko hari valeri hari indangagaciro bari bihariye bari bafite indangagaciro za kuguma mu mwanya umwe kandi indangagaciro yo kuguma mu mwanya umwe ni indangagaciro inezeza umwami wacu haleluya ngo bibiliya iravuga ngo bahoraga barinze umukumbi bari mu mwanya umwe iy'abashumba bataye intama ntibasobanukirwa amakuru y'ijuru iy'abarobanuriwe umurimo bataye umukumbi n'umenye amakuru y'ijuru abashumba nta mavuta baba bagifite iyo abarobanuriwe umurimo w'uburirimbyi bataye umurimo takaje indangagaciro yo kunezeza Imana no kuvuga ngo abakozi b'Imana bataye umurimo kaba ari akaga ngo ababungeri bagumye mu mwanya wabo ngo bagahindana kurinda umukumbi wabo kubanywa na nijoro nibata umukumbi wabo kugira ngo umukumbi utagumwuma hanyuma izi ndangagaciro zikora ku mutima w'Imana Imana ihemba ubwoko bw'ahungeri kumenya amateka yivuka rya Yesu Kristo Dawudi yavuye mu mwanya we arunguruka umugore Dawudi yavuye mu mwanya we ajya kurunguruka umugore w'abandi ariko ngo babungeri ngo bararaga kumukumbi wabo bakawuhirimbanira kubanywa na nijoro bari bafite indangagaciro zo kuguma mu mwanya umwe bagakora ibyo barobanuriwe babikunze babishishikariye babyitangiye bakicwa n'inzara bakicwa n'imbeho bakicwa n'izuba ryo mu butayu bwa Betelehemu ariko ngo bakarara kumukumbi wabo kumanywa na nijoro haleluya hanyuma izi ndangagaciro zo kuba mu mwanya umwe zituma Imana inezezwa nazo Imana ibahemba kumenya ko umwami wacu Yesu Kristo yavutse hanyuma ubutumwa bwiza bwa Luka gice cyaho cya 25 undi muntu wa gatatu wamenye ibijyanye n'ivuka rya Yesu Kristo
numusaza witwaga Simeyoni 25 ruka kabiri i Yerusalemu hariho umuntu witwaga Simeyoni uwo yari umukiranutsi witonda kandi yategerezaga ihumure ry'Abisirayeli umwuka wera yari muri we yari yarahanuriwe n'umwuka wera ko atazafata arabona Kristo w'umwami Imana ngo nuko ajyanwa n'umwuka mu rusengero maze ababyeyi bajyanye umwana Yesu ngo bamugenze nk'uko umuhango w'amategeko waruri Simeyoni aramuterura ashima Imana ati mwami noneho urasezerere umugaragu wawe amahoro nk'uko wabivuze kuko amaso yanjye abonye agakiza kawe ako witeguye mu maso y'abantu bose kuba umucyo uvira amahanga no kuba ubwiza bw'ubwoko bwawe bw'Abisirayeli ngo se na nyina batangazwa nibyo hanyuma muntu wa gatatu wagize amakuru ku ivuka rya Yesu Kristo ngo ni uyu musaza witwaga Simeyoni uyu musaza witwaga Simeyoni ngo wabaga i Yerusalemu yagiraga indangagaciro zitangaje kuko Bibiliya tumaze gusoma iravuze ngo icyambere indangagaciro yagiraga ngo yari umukiranutsi ngo witonda indangagaciro ya kabiri indangagaciro ya gatatu ngo kandi yategerezaga ihumure ry'Abisirayeli indangagaciro ya kane ngo umwuka wera yari muri we amen yari umukiranutsi yitonda tegereze ihumure ry'Abisirayeli kandi umwuka wera wari muri we umwuka wera ubusanzwe ni ikimenyetso umuntu ahabwa n'Imana nk'ingwate y'ubugingo umwuka wera ni ikimenyetso umukristo ahabwa nk'ingwate y'ubugingo bwe Mwuka wera atumenyesha ibizaba twebwe abakristo nidukwiye kwicara mu itorero tudafite mwuka wera kugira ngo atumenyeshe ibizatubaho mu minsi iri imbere kandi ngo amaso ya Simeyoni yiboneye agakiza k'Imana amen uyu musaza nawe uri muri ba bantu batandatu nababwiye bamenye amakuru kubijyanye n'ivuka rya Yesu Kristo yarafite izindangagaciro z'umwihariko zakoraga ku mutima w'Imana ngo umwuka wera aramuterura mujyana mu rusengero ngo kandi ngo yari yarakiriye ijambo ry'ubuhanuzi rimubwira ko atazigera apfa riramurinda ijambo ry'ubuhanuzi yakiriye nago bibiliya tumenyesha igihe yaramaze imyaka yaramaze ryakiriye ariko uyisesenguye neza wasanga Simeyoni yari yarakiriye ijambo ry'ubuhanuzi kera cyane kuko yarayibwiye ngo noneho ngo ubu ngubu ngo wandeka nkipfira kuko amaso yanjye abonye agakiza k'Imana haleluya nyamara muzaba mugize neza iryo jambo mwahanuriwe nimuryitaho kuko rirushaho gukomera rigendana n'igihe ugezemo haleluya iri jambo Simeyoni yakiriye ry'ubuhanuzi ko atazigera apfa atarabona Mesiya niryo ryamurinze kugeza igihe Yesu yavukiye haleluya hanyuma Yesu amaze kuvuka tereye mu biganza bye arangije abwira Imana ngo noneho mwami wanjye uransezerera amahoro kuko isezerano wansezeranyije mu buhanuzi bwawe risohoye amen izi ni indangagaciro zikomeye ngo yarakiranukaga yari umukiranutsi kandi yitonda ariko igikomeye muri byose nuko yategerezaga agakiza k'Abisirayeli nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera muzaba mugize neza nimuryitaho kuko rimeze nk'itabaza rimurika hacuza umwijima kandi iryo jambo ry'ubuhanuzi niryo zizakesha ijoro rurimo ijambo wahanuriwe niryo rizarikesha haleluya nyamara twifitiye ijambo ryahanuwe rirushaho gukomera haleluya ngo iryo ngiryo rimeze nk'itabaza rimurika ahacuze umwijima kandi ngo iryo ngiryo niryo rizakesha ijoro ngo kugerera igihe inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu haleluya igihe cyose turuninde
byashuriwe Yohana bice 22 Yesu aravuga ngo njyewe Yesu numye marayika wanjye kubwanya amatorero ngo kugira ngo babamenyeshe ibi ko ari jyewe marayika mukuru ngo kandi ngo akaba ari jyewe nyenyeri yakayo mu ruturuturu haleluya hanyuma ngo mwebwe ngo iryo jambo nimuryitaho muzaba mugize neza kugeza igihe inyenyeri yo mu ruturuturu izabandurira mu mitima yanyu haleluya hanyuma uyu nawe arinda isezerano arinda ubuhanuzi arakiranuka muri byose kandi aritonda ategereza agakiza k'Abisirayeli hanyuma ahabwa umugisha kuko amaso ye yabonye agakiza k'Imana haleluya uyu ni umuntu wa gatatu wamenye amakuru ya Yesu hanyuma undi muntu wa kane wamenye ibijyanye nivuka rya Yesu n'undi muntu nawe wari ufite indangagaciro zo kunezeza Imana kandi yari afite indangagaciro zo kugenda uko bikwiriye abo mwami wacu haleluya mugende nkuko bikwiriye abo mwami wacu mu munezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana amen undi muntu wa kane rero nawe yari afite indangagaciro neza neza zihura n'iziri mu ntego diocese yacu ya Gasabo yihaye mu uyu mwaka wa 2022 undi muntu wa kane n'uyu muntu witwaga Ana Luka 2:36 na 37 haravuga ngo hariho umuhanuzi kazi witwaga Ana mwene Fanueli wo mu muryango wa Asheri yari umukecuru wa kera amaze gushyingirwa yamaranye n'umugabo w'imyaka 7 noneho amara imyaka 84 ari umupfakazi yahoraga mu rusengero aramye Imana yiyiriza ubusa asenga kumanwa na nijoro amen yarafite indangagaciro iya mbere nuko Bibiliya ivuga ngo hariho umuhanuzi kazi witwaga Ana indangagaciro ya mbere yarafite nuko yari umuhanuzi kazi indangagaciro ya kabiri yarafite nuko ngo yahoraga mu rusengero indangagaciro ya gatatu ikomeye nuko ngo yaramyaga Imana ndangagaciro ya kane nuko yajyaga afata ibihe byo kwiyiriza ubusa ndangagaciro ya gatanu yasengaga kumanwa na nijoro yari umunyamasengesho ndangagaciro ya gatandatu yo ni ikintu gikomeye cyane nuko ngo yamaze imyaka 84 ari umupfakazi yaririnze yararinze agakiza ke kuko yapfaka yari muto cyane amaranye n'umugabo imyaka 7 gusa ariko amara imyaka 44 atarashaka undi mugabo yararinze agakiza ke haleluya zindanga gaciro zose uyu muhanuzi kazi witwaga Ana nizo zatumye Imana inezezwa nawe hanyuma zikora ku mutima w'Imana Imani muho mugisha wo kumenya ibyivuka rya Yesu Kristo mu bayuda bose imutoranyamo hanyuma ndanga gaciro ya umuntu wa kane wamenye wa gatanu wamenye ibyivuka rya Yesu utumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya mbere umurongo wa 19 ngo umugabo we Yosefu kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni kumugaragaro yigira inama yo kumubenga rwihishwa haleluya Yosefu naramukunze cyane izindanga gaciro ndi gutegurira ijambo ry'Imana zankozeho cyane ngo kuko ngo umugabo we Yosefu yari umukiranutsi indanga gaciro ya mbere yarakiranukaga ariko iya kabiri nuko ngo atashakaga kumukoza isoni indanga gaciro igitugora mu bakristo hari abakristo bagira ngo bashyiriweho mu itorero muri paruwase mu ikanisa ugasanga bashyiriweho gukoza isoni bagenzi babo ugasanga nicyo cyabazanye ugasanga rwose umuntu n'umuririmbyi mwiza ariko n'uwa mbere mu gukoza isoni bagenzi be ariko izi ndangagaciro Yosefu yari afite ni umwihariko kuko ngo ntiyashakaga gukoza isoni Maria
hari abantu rwose bashinzwe gukoza isoni abandi hanyuma rero abantu bakoze isoni bagenzi babo ndagira ngo uyu munsi singiye kubihanisha ariko wimimire mu mutima wawe uyu munsi usaba Imana imbabazi aho wakojeje isoni mugenzi wawe kuko Imana ntago ikunda umuntu ukoze isoni mugenzi we. Hanyuma rero Yosefu Mwuka wera aza kumwemeza ngo hoya uyu niwe mugore wawe urarushikwa n'ubusa. Hanyuma rero Yosefu afata icyemezo cyo kurongora ya Maria gushaka Maria kubera ko kubyo Mwuka wera yakubwiye nta comment ushyiraho. Umuntu wa gatandatu wabonye Yesu Kristo tumwa bwiza bwanditswe na Luka gice cya mbere umurongo wa 34 Maria abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo. No kuvuga ngo Maria yarafite indangagaciro janye n'ubuhamya abaza marayika ngo ibyo byashoboka bite gyewe ko nabyara ntarahura n'umugabo. Yarafite indangagaciro yitwa ubuhamya, yarafite ubuhamya bukomeye yizeye atarafitiye n'ubwoba n'isoni zo guhamiriza imbere y'Imana ngo ayibwire ngo njyewe ko narabana n'umugabo nararyamana n'umugabo nabyarane. Yari afite ubuhamya bwiza atagira ubwoba bwo guhamiriza marayika w'Imana kuko tugira abakristo batatinyuka kwitangira ubuhamya ngo babyihamirize imbere y'abantu kandi ari abakristo bitewe n'uko ubukristo bwabo abantu bamwe babukemanga batakaje indangagaciro zo kurinda ubuhamya bwabo. Uyu munsi wa none rero tukiri mu gihe cyo kwibuka ibijyanye n'ivuka rya Yesu Kristo umunsi wa none tukiri mu bihe ibijyanye n'ivuka rya Yesu Kristo tubihuje kandi n'intego y'itorero ryacu rya Anglikani muri diyoseze ya Gasabo nuko tudakwiriye kuba mu nzu y'Imana tudafite indangagaciro zituranga. Mwana w'Imana wese akwiye kugira indangagaciro imuranga. Kwa mbere rwa Yohana bice 2:24 mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere n'ikiguma muri mwe namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se. Kandi ubwo muzi ko ari umukiranutsi mumenye nuko umuntu wese ukiranuka yabyawe nawe amen. Mugende nkuko bikwiriye abo umwami wacu mumunezeze muri byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose kandi mwunguke kumenya Imana. Data wa twese wo mu ijuru Yesu Kristo turagushima kugira neza kwawe, turagushima imbabazi zawe, turagushima urukundo n'ubuntu byawe, turagushima ko hari icyo wavuganye natwe. Ndahamya neza ko umuntu wese wateranya natwe uyu munsi afite ijambo ry'ubuhanuzi yavuganye nawe. Turakwinginze ngo utwigishe kwita ku ijambo ryawe kuko ngo tuzaba tugize neza nitwita ku ijambo waduhanuriye kandi wavuganye natwe. Turakwinginze mu mitima yacu ngo wururutse mwuka wawe wera atwuhagire ibyo gukiranirwa byacu rwose kugira ngo aho twatakaje indangagaciro zikwiriye abo umwami wacu, aho twatakaje indangagaciro zo kukunezeza kandi aho twatakaje indangagaciro zo kwera imirimo myiza rwose zo kwera imbuto y'imirimo myiza uhatubabarire udukureho ibyaha byacu kubw'imbabazi zawe. Natwe rero urushaho kutugira neza no kutwitaho, urinde itorero ryawe, urinde ubwoko bwawe kandi ikiruta byose
utumwuka w'ubyutse mwitorera anglikani ry'u Rwanda ryose. Urakoze Yesu mwiza, urakoze Mana ikiranuka ko utumenyesheje iby'ijambo ryawe uyu munsi wa none, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Ngaho rero tandike ku nkingi z'imitima yacu kugira ngo rirusheho kutubera itabaza ryo kutuyobora hari mu mwijima. Rituyobore turigendereho, turyiteho uko bikwiye. Inde izina rya Yesu Kristo bisabye twizeye. Amen. Hallelujah. Amen. Imana ishimwe cyane.